Wipinya bakuvuga mu ijambo bari kuvuga mu magambo bari kuvuga hari n'iryo bagiye kuvuga ritera imana kuza gukora ntago banyumvisha ntago banyumvisha reka mbevuge gutya kugira mu nyumve imana imbabarire niyizi ukuntu iri mu bigenze niyo izi kiri bukore Nebukadinezari wawe uyu mugoroba naho ataba umuhanuzi aze kwerekwa naho atakwerekwa aze kurota dufite n'abarokore basenga bagasenga bakanga imana akaza ngo mwami Yesu ngo ngwino umugabo nawe gukubite wumve ntago ntago imana yaza gukubitwa n'umugabo wawe baragushutse ntago aruko basenga ngo ngwino abana bakurirane ngo ngwino ibintu byo kuvuza induru wawe tuse ubwo arihagurukiye ariyiza Haleluya! Baguteze iminsi iguhaye imyaka bazi ko utazabyara itanze urubyaro bazi ko tutazashingirwa dutambagiye umurwa abaje nivuze nitwa Bosco ay'abagabo nabiratogota n'iryanjye mu rugo ni hari y'urwamagana Yesu duhana umugisha amen narimvuze ngo Yesu duhana umugisha amen dusome ijambo ry'Imana dusanga mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo ko bwanditswe na Yohana turasoma ibice bitandatu umurongo wa gatanu n'uwa gatandatu turasoreza muri Zaburi ya 83 turi basoma umurongo wa mbere dusimbuke dusome n'uw'icumi ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo ku bwanditswe na Yohana ibice bitandatu umurongo wa gatanu n'uwa gatandatu haravuze ngo Yesu yubuye amaso abona abantu benshi baza hari abaza Filipo ati turagurahe ibyo kurya ngo aba babone ibyo barya gatandatu haravuze ngo icyatumye amubaza atyo yagira ngo amugerageze ubwe yari azi icyo ari bukore ntabwo iteraniro riraha nyeganyeza nibura abantu nka babiri ubabwire ngo humura uyu mugoroba Yesu azi icyo ari bukore babwire ngo Yesu azi icyo ari bukore wowe ubwoba ntibushire Yesu azi icyo ari bukore Zaburi ya 83 abantu bo mu mujyi ndabakunda ndabazi turasoma umurongo waho wa mbere umva uburyo azi icyo ari bukore haravuze ngo mana ntuceceke mana ntuceceke mana ntuhore ntiwirengagize haleluya umurongo w'icumi uvuze ngo iki uravuze ngo ubagirire nk'ibyo wagiriye Abamidiyani nk'ibyo wagiriye Sisera na Yabini ku kagezi Kishoni ngaho mubumbe bibiliya tuganire haleluya ndashaka abantu tubane hano haleluya ndimo ndumva imbaraga z'Imana njya nkunda kwijijisha nkijijisha byaza nkijijisha nyeganyeza umuntu umwegeranye mubwire ngo uyu munsi nawe ari buhanure tera haleluya kantangirire kuri aka kantu Yesu ashimwe Yesu ashimwe nasanze mushumba ari karimo arimo aravuga ngo Imana igutabare bagihari igutabare bagihari
none se nange wambo bari ngunga muri iri ugahorera abantu nka batatu ukabambira ngo bya bindi wavuganye n'Imana igiye kubikora abantu bahuze babari ubibambire bya bindi wavuganye n'Imana igiye kubikora bari mu gahuje abantu bahuze abantu bahuze abantu bahuze Imana irakoze abantu bahuze Imana irakoze bari mu gahuje urasorutse abantu bari kugambana bitanze ijambo Aleluya! Bari mugahuje. Bazi kupfuye iravuze ngo baho, bazi kuzasera na kugisebye. Aleluya! Shala peta la sire traposhik. Ariko hari abantu bumva uyu mugoroba Yesu hari ikintu ari bukore ngo batere haleluya alala wele kita pele mangoleta bari mu mipango yo kujya Tanzania kuzana ibikwica Imana iratabaye barimo kukuzinga irakuzinguye wavuze ngwana ibintu ndabigarurira ntabwo mbwiriza iteraniro ritari kumwe na Haleluya! Kongere haleluya! Bari mugahuje nibwo Imana iserutse baguteze iminsi iguhaye imyaka bazi ko utazabyara itanze urubyaro bazi ko tutazashingirwa dutambagiye umurwa watanze abantu ugahaguruka ugatera haleluya Kan hangiritangaz. Wawe wowe fashwa ku giti cyawe. Niwinjinge wo muri kumwe ngafashwa. Mvuga ngo haguruka tere haleluya, uyihaguruke wakira ibyawe. Turi mu munsi wa gatatu soza amasengesho. Uyu ni umunsi abayuda batabariwemo. Bibiliya irambwira ngo itegeko n'iteka ngo by'umwami byendaga gusohozwa. Bibiliya ivuga ngo niwo munsi abanzi bibwiraga ko bagiye kubagiraho ububasha. Bibiliya ivuga ngo ariko birahinduka abayuda bagira ububasha ku banzi babo. Hari ibintu tugiye kugiraho ububasha. Uyu mugoroba turabigiraho ububasha. Batabyemera turabigiraho ububasha. Turabigiraho ububasha mama, turabigiraho ububasha papa, turabigiraho ububasha baririmbyi, ariko wateye haleluya. Hari abantu bumva babigizeho ububasha ngo basimbuke batere haleluya. Pele wa la sire troshike pa. Haleluya. Imani himbaske. Imani himbaske. Imani vimani tangiye kubohora. Imani vimani tangiye kubohora. Tabona marayika agenda agenda. Tabona marayika agenda agenda. Tabona marayika agenda agenda. Tabona imvura y'urujojo. Hari ikimani giye gukora. Hari ikimani giye gukora. Muri aya materaniro. Bamaso ugiye kwakira. Bamaso ugiye kwakira. Ibintu umaze igihe kirekire. Utegereje mama. Utegereje papa. Tera haleluya. Murahari ntabwo ari ibintu byo gushakisha ndagusabye mbabarira ibintu abantu nka batatu ubambwire ngo igikomere umaranye iminsi
Imana izanye igitambaro cyo kugipfuka babari rubimumbwirire igikomere umaranye iminsi Imana izanye igitambaro cyo kugipfuka Imana ije kukipfukira cyo gikomeresha cyo gikomere we cyo gikomere papa cyo gikomere mama cyo gikomere musore cyo gikomere muko Imana imanuye igitambaro cyacyo ije kugipfuka ije kugipfuka per aleluya mu rwandiko rwa mbere Paulo yandikiye amikorinto gafashijwe ndatashye ni cucu mu murongo wa 13 yaranditse aravuga ngo nta kigeragezo kibasha kugera ku bantu ngo atari rusange mu bantu aravuga ngo kandi Imana ntizemera ko umuntu ageragezwa ibyo adashoboye kwihanganira munyeganyeza umubwira ngo ihangane wumve rya nyuma yaherukirije arangije aravuga ngo hamwe n'ibitugerageza ibasha ikomange uvuge ngo ibasha aravuga ngo ibasha kuducira kanzu reka manure mu izina rya Yesu aka kanzu Imana iguciriye n'akawe ku giti cyawe aka kanzu Imana iciye ntabwo ababisha bazongera kukanyuramo aka kanzu Imana iciye abagambanyi ntibazagacamo wateye haleluya kubwiriza abasirimu biragora biragora ariko ndavuga kanange niritangazo mwebwe naho mutakwemera ko ndi umuhanuzi njewe mbyiziho kandi ndumva ngiye guhanura sini ibintu byo gushakisha tuvuge ngwana kandi hari ibintu bijya bibamfasha nimba uvuga mwese muri musiteri iyo tuvuze ngo umuntu utari umurozi natere haleluya mwese musitera mwikuraho uburozi n'utari mu gitere ndaje mu kanya arayitera hanyuma twasomye ijambo ry'Imana ryavuze ngo Yesu yubuye amaso uyu mugoroba arayubuye ubyemere ubyange uyu mugoroba Yesu arayubuye amaso ubyemere ubyange agiye kureba arawe eda wavuze ngwana agiye kureba imikurize agiye kureba ibyatumye ukora amasengesho y'iminsi itatu agiye kure ariko mana ndafashijwe mubwire ngo agiye kureba mubwire ngo agiye kureba mubwire ngo agiye kureba agiye kureba ibiri kukuriza agiye kureba igihe umaze ku musozi agiye kwitegereza uyu mugoroba arawe tala beya sika ndimo ndabona imbaraga z'umutabazi ndimo ndumva imirindi yo gutabarwa ndumva Yesu hari icyo agiye gukora agiye gukiza abarwayi agiye guhindura amateka agiye kuduha ijambo aho twariburiye agaruye agaciro kacu tera haleluya ibyo kugwenda yenda ngufashwe none reka nkukurira gahuna hahandi Imana dukorera ibasha ibasha kudukiza kandi nawe itadukiza ntabwo tuzasubira mu bujura
twavuyeyo tuvuyeyo byanga byakunda bizaturengera bizadutabara yarabitubwiye turi za samatare yavuganye natwe yavuganye natwe iyi mana yavuganye natwe namenye ibyayo ngo ni imana irindi ijambo yarangiza ikari ariko mana we ikarinda n'uwo yaribwiye kugeza risohoye munyeganyeza umubwire ngo rya jambo wavuganye n'imana imanuwe no kurisohoza bimubwirire ije kurisohoza rya jambo yakubwiye ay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 a tera aleluya Sara Trashi Kabata Talabene Siri Dwamisha Hirisha Hirisha Jekuri Sohoza Amataku Furizi Jizaba Hari Jekuri Sohoza Amakuzi Nzema Hari Ije kuri sohoza abagambanyi bagihari ije kuri sohoza abakurwanyaga bahari ije kuri sohoza inama zakozwe rwose ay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 a tera aleluya yavuze ngo iki muri Zaburi ya 12:6 yaravuze ngo ku bwo kunyagwa k'umunyamubabaro aravuga ngo ku bwo gusuhuza umutima k'umukene nonaha ndahagurutse munyeganyeza umubwire ngo irahagurutse bimubwire ngo irahagurutse bimubwire ngo irahagurutse irahagurutse mama irahagurutse papa ayayayayayaya irahagurutse imana irahagurutse nije gushyira mu mahoro abo bacunira ingoni tera aleluya abantu nka batatu bakiriye kwihagurutse ngo bahaguruke batere aleluya abakenyegeza karindwi y'ubwayi irahaguruka ariko mana ndakumvishe muri Rwamagana urahagurutse uje gushyira mu mahoro tera aleluya itanura bakenyegeje ryaka itanura bakenyegeje riri kwaka mumbarize ngo nawe ririmo riraka neza koko uzi iyo ryatse bari kuguha piriyave reka mpumurize aba bantu Yesu azi icyo ari bukore wowe ube maso Yesu azi icyo ari bukore ibintu byo kuvuza induru wowe tuzi ubwo arihagurukiye ariyiza haleluya baragenyegeza baryenyegezire reka nkubwi witinya bakuvuga mu ijambo bari kuvuga mu magambo bari kuvuga harimo iryo bagiye kuvuga ritera imana kuza gukora ntago banyumvisha nakurikiranye izi nkuru nsanga Saduraka na Meshake na Abedenego gushya ko bari bushye gushya bari bushye
Bujumba. Gusha bari bushye. Barokowe ijambo Nebukadinezari yavuze rimwe gusa. Yavuze ngo iki? Yaravuze ngo nze kureba iyo mana yanyu. Iryo ryonyine niryo ryamanuye Imana, iryo ryonyine. Ah, wate haleluya. Uwo mwanya Nebukadinezari yahise afata ikaramu, yahise afata ikaramu yandika itegeko, aravuga ngo umuntu utari busenga igishushanyo cy'izahabu nakoze ajugunywe mu itanura. Ngo baza kujya mu kibaya, ni inkuru ndende kandi ubwo habwirwa benshi hakumva beneyo, bavuza amabubura bavuze iki, abandi ngo barubarara Saduraka na Meshake na Abedenego rekata barema. Haleluya, amen. Ariko mana nuko nyine aba bantu bari kundebera mu muruho ubundi nagahanuye. Haleluya, haleluya, haleluya. Ba mushumba baze kubinkorera ngereka mpanure mu ijambo. Shout out Africa. Ngiye guhanura muze. Hanura. Ngiye guhanura muze. Hanura. Haleluya. Amen. Ngiye guhanura kandi. Hanura. Afata ikaramu arandika mu munota ari gusenga igishusho cy'izahabu. Ajugunywe mu itanura. Reka nkubwire, nyeganyeze umuntu umwejyanye umubwire ngo ijoro wari bupfiremo ntago gipfuye. Ijoro wari bupfiremo ntago gipfuye. Ijoro abantu bari bagute marayika Imana yohereje uje kugukura muri iryo tanura, uje kugukura muri icyo kibazo, ariko wateye haleluya. Abasore babwira Nebukadinezari baramubwira bati mwami nyagasani nta mpamvu nimwe tubona yatuma tugusubiza iryo jambo Imana yacu dukorera, ibasha kudukiza mu itanura ry'umuriro kandi naho itadukiza. Bibiliya uwo mwanya ngo Nebukadinezari ahita azibiranywa n'uburakari. Reka nkubwire, Imana imbabarire Nebukadinezari wawe, sinzi uburyo iri bubigenze kugira ngo azibiranywe n'uburakari akore ikintu kiri butuma Imana iza gukora. Sinzi uburyo iri bubigenze mu bumana bwayo ngo ahita azibiranywa n'uburakari ategeka kwitanura abaryenyegeza karindwi. Kumbe uko barimo bararyenyegeza mu ijuru nabo bahita bakora inama y'ikubagaho. Wavuze ngo ana azibiranywa n'uburakari
yanditse n'itegeko ngo ahita ategeka ko babajugunya mu itanura ry'umuriro ndafashijwe ndatashyirwa amagana reka mbivuge gutya kugira mu nyumve imana imbabarire niyizi ukuntu iri mu bigenze niyo izi ikiri bukore Nebukadinezari wawe uyu mugoroba naho ataba umuhanuzi aze kwerekwa naho atakwerekwa aze kurota babari urunyumve Nebukadinezari wawe ise kumusanga ku buriri imwereke yakwambitse agatimba ariko imuhisha umuko ntago munyumvishe ize kumukwereka wambaye agatimba ariko imuhisha umukwe kuko umukwe abimenye n'uwamumenye n'ubundi yajya kubwica ntabwo aba bantu bari aha Nebukadinezari wawe ize kumukwereka ayayayayaya ize kumugenderera ikujyane imukwereke wicaye muri ofisi ariko imuhisha ikirangantego cy'aho uzakorera ayayayayaya wateye haleluya kugenda imwereke mbese ufatanye n'umugabo wawe agatoki ku kandi ariko imuhisha ahantu muziyungira wowe n'umutware abantu baranyumvishije ndabyumvishe noneho haleluya munyeganyeze umubwire ngo bamaso tugiye gutungurana mu mudugudu aho dutuye muri karitsiye aho badukobye tugiye gutungurana zamuka utere haleluya tugiye gutungurana ndabyo shabiri yahitashike ba tugiye gutungurana nuko badahari bahise bigira muri kamera nari mvuze ngo tugiye gutungurana kandi tugiye gutungura abarose tugiye gutungura babandi batatwifurizaga ibyiza tugiye gutungura batuzinze batubone turimo turatambagira tugiye gutungura batuvuze babone turi ku ruhimbi turi gushima yabikoze tugiye gutungurana muri uyu mujyi wa kigali turatunguranye zamura haleluya urupfu rwo rwari ruje rugusatiriye iyi mana nkorera yampamagaye irimo iravugana nanjye ngo nkubwire ngo ntabwo ugipfuye irakwimanye muri aya materaniro hakira kubaho abarozi bahari hakira kubaho inama zakozwe ariko mana we wavuga abana irambwira ngo nkubwire igaruye ibyishimo byawe uyere dawidi muri zaburi ya 36 yavuze aya magambo ngiye kukubwira cyaravuze ngo kuko uburakari bwe ari ubw'akanya gato aravuga ngo kandi urukundo rwe ruzana ubugingo asoza avuga ngo ahari kurira kwararira umuntu nijoro ariko mu gitondo impundu zikavuga imana irambwiye ngo uzanye igitondo cyawe impundu zigiye kuvuga ya ba ndabona umwuka wera ariko mana we
Rusi gatatu yaranditse rusi gatatu 11 yaranditse aravuga ngo none mukobwa wanjye witi aravuga ngo ndakugirira ibyo wavuze byose aravuga ngo ndakugirira ibyo wavuze byose umva ijambo ryiza nshaka kuvuga aravuga ngo nubwo abanyarukiko bubwoko bwa reka nkubwire nubwo abanyarukiko bavuga biriya ndeba navuze muri iri teraniro singiye kuguha rubanda babivuga bazi ko bavuganye n'Imana babivuga bazi kubana n'Imana babivuga bazi kuri n'umurokore ayiwe nje gusanga imisozi yose ari Nyarusange nari nzi ko ari njye bavuga njyenyine Yaba mushumba we misozi yose ni Nyarusange Ayi ayiwe Hallelujah Amen Ihangane igitondo cyawe kirabonetse Amen Igitondo cyawe kirabonetse Amen Igitondo cyawe kirabonetse Barashimwe Haguruka gatatu uvugane rekaburatse kwicara Ubugira ngo Jesse ndi guhadura akaguruka afite ikibazo nakaye kaguruka imana imbwiye ko gukijije kaguru imana igukijije kaguru kandi ako kaguruka ari karimo kanseri yarafesikire baba yasire imana irimo irambwira ngo nkubwire ngo igukijije kaguru urumva ntabwo kigendeye mu kagari imana iragukijije kanseri Imana igukijije kanseri muri ako kaguru. Haleluya. Amen. Yicara Imana iguhe umugisha. Ngo babajugunya mu itanura ry'umuriro. Uzasome mu bice bitatu Danieli. Ku murongo wa 30 haravuga ngo ibyo bishize. Ngo umwami yogeza Sadraka na Meshake na Abednego. Mu gihugu cy'i Babuloni reka mvuge aka kantu Nebukadinezari ngo yitegereje abona mu ndi muntu wa kane kandi atangira guhanura atangira kwerekwa ndafashijwe wambabare niba urukabibwira abantu nka batatu ukabanyaganyeza wumva uri mu buhanuzi wumva uri mu mwuka ukabambwirira ngo abanzi bawe ni Imana igiye gucishamo igisubizo cyawe bibambwira abanzi bawe niba Imana igiye gucishamo igisubizo cyawe babandi bagusengeye nibo bagiye kongera kurwubaka babandi bakwirukanishije nibo bagiye kukubwira udepoza babandi babwisha ubukwe nibo bagiye kukubera baranga tera haleluya Yes, Ashim. Amen. Ibyo bishize aho Nebukadinezari yategekeye ngo bajukunwe mu itanura ry'umuriro niho yongeye gutegekera ngo basohoke mu itanura ry'umuriro reka nkubwire mama muri aya materaniro Yesu arategetse sohoka muri iryo tanura Yesu arategetse papa sohoka muri iryo tanura akoresheje itegeko akoresheje itegeko akoresheje itegeko walawe eta la sire tro pelema eta ya sikita pelewe sire donde kita ipi tera haleluya sohoka muri uwo muriro Yesu arategetse Rabbi Yesu Yesu arategetse sohoka muri ayo marira Yesu arategetse sohoka muri ubwo bukode Yesu arategetse sohoka muri ubwo bushomeri
Yesu arategetse soka muri urwo ruzingo Yesu arategetse soka muri urwo burwayi Yesu arategetse tera haleluya ndagushimye bamaze gusohokamo Nebukadineza aho yanditse itegeko avuga ngo umuntu utari busenga igishushanyo kiza habunakoze ajugunwe mu itanura ry'umuriro niho yongeye kwandikira ndafashijwe mungekanyesa umubwire ngo ihanganira ahantu wasebeye niho ugiye gutabarirwa mubwire ngo ahanganira ahantu wasebeye aho hantu niho ugiye gutabarirwa nuko rikosa ryo kuhafita rikoze nuko rikosa ryo kuhafita kugiriye neza ntuzahafuta hashimiye tera haleluya arongera afata ikaramu basohotse mu itanura ry'umuriro yarongeye afata ikaramu avuguruza ibyo yari yanditse mbere aravuga ngo umuntu utari busenga imana ya Saduraka na Meshake na Bede ariko barawe ndetse yo aho yandikiye irivuga ngo umuntu utari busenga igishushanyo kiza habunakoze ijuru ritabaye niho yongeye kwandikira irivuguruza rya rindi aravuga ngo umuntu utari busenga imana ariko mana wenda yumvishe urabona igihe bagukobeye ngo igihe wahereye ugenda wabonye iki aho niho imana iziye yandika irivuguruza rya rindi aravuga ngo umuntu utari busenga imana ya Saduraka na Meshake na Bedenego komana we ariko mana we Haleluya. Twasomye ijambo. Yavuze ngo Yesu yubuye amaso. Ngo abone abantu benshi baza hari. Nimunyumve mvuge. Aravuga ngo aragenda yegera umugabo witwa Filipo. Haramubaza ngo Fili, turagura hehe ibyo kurya? Ngo aba bantu babone ibyo barya. Gatandatu wavuze ngo icyatumye amubaza atyo yagira ngo amugerageze ubwe yari azi icyo ari bukore batashye abantu banjye narangije kumenya neza iyi mana nayo igitwibaraguzwaho muranyumvije mbivuze ntabwo bamfite itwibaraguzwaho none se mutansetse ajya kubaza Filipo ngo baraguraho ibyo kurya ayobewe ko Filipo yamwirirwaga inyuma none se yari azi ko Filipo afite iduka Bibiliya yavuze ngo icyatumye amubaza atyo yagira ngo amugerageze nyumva rero nyumva uzi ko ujya uza imbere yayo ugatamba ugasirimba ukavuga uti yatabaye yarangiza ikazi kakwibaraguzwaho ikakubwira ngo haguruka ugahaguruka ngo bimeze gute n'ikibazo cyo mu nda kandi irabizi ko hakwisha ibirimo kukwibaraguzwaho yo ubwayo ibizi ngo none se ngo ko ndeba ngo ikibazo cy'inzu ngo none se nyine inzu nyine gahunda ni ukwishyurwa arimo arakwibaraguzwaho we ubwe
byumvisha dese batatu abaze ko nitegereza nkareba ndi kwitegereza ntago mbasuzuguye ariko ndimo ndareba nkasanga muri nzahare ngenzi zanjye ni iki gituma mudafashwa ne monyumve uyu Yesu ngo yigize agenda akundana n'abana batatu bimfubye uwitwa Maria na Marita na Lazaro nimunyumve tsenge nimunyumve tsenge haleluya rero igihe kimwe ngo aza kujyayo ageze ngo abayuda bamuterera yamabuye haleluya uyu Yesu ngo aragenda arangije ubwe yishakira inzira sizamusubiza gushura abashuti be ngo ahita ateza uburwayi kwa Lazaro nimunyumve turi ku ijambo rivuga ngo Yesu ubwe azi icyari bugire gute murahari dusenge Bibiliya iravuga ngo uyu Lazaro ararwara araremba arembye Mariya yegera Marita aramubwira ati Marita rero ejo bundi hashize aherutse kuzura akana ko kwa Yayiro none fatira na musaza wacu atarapfa ariko asifiwe ayiwe ubu biri kumva abantu batanu mbona bamanitse biganza haleluya uyu Marita aragenda ageze imbere ya Yesu ntago yamubwiye ngo vayije kumuvura oya dufite n'abarokore basenga bagasenga bakanga Imana akaza ngo mwami Yesu ngo ngwino umugabo nawe gukubite wumve ntago ntago Imana yaza gukubitwa n'umugabo wawe baragushutse ntago ari uko basenga ngo ngwino ngo ngwino abana bakurirane ngo ngwino ntago yazi Marita ageze kwa Yesu yaciye bugufi mu ijwi rituje aramubwira ngo mwigisha uzi ko ukunda dore impamvu mpamvu Petero atari bwiyo Yesu yari yaravuganye na Yesu viza amusigira urufunguzo ni nkuru ndende namwe munsi aramubwira ngo kandi pete icyo uzafungura imwe isi nanjye ndi mu ijuru nzagifunga icyo uzafungura nanjye nzagifungura irangije Yesu arangije aramubwira ngo kandi pete nubatse itorero ryanjye nawe amarembo y'ikuzimu yazazikuka none ngo Herode arashaka kumwiyongeza Gutes. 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 Dusenge kabisa. Duseze amateraniro tujye no kurya. Munyemerere, munyemerere mbibe hindi minota 10 n'ubundi narurujura. Yesu ashimwe. Ndashaka guhanura wowe. Haleluya. Biravuga ngo uyu Herode afata abasirikare 16 bajya gufata uyu Petero Petero ngo baramuzana ni inkuru ndende uburyo by'iminsi mikuru n'iki ntabyo ngiyemo ni nabyo turi gusatira ejo bundi haleluya baratashye kandi ngiye guhanura ngo bamwinjiza mu nzu y'imbohe abasirikare 14 bagotagereza abandi babiri ninjiramo indani barize umuntu mwegeranye mumbaze ngo we bakurindishije bangahe uze wumve rero muri iri teraniro ry'imana ikoze abasirikare bakurindishije bakozwe n'isoni imana igiye kugutabara bahari haleluya haleluya Petero yungo bamujyanye birambwira ngo ni itorero bagira ishyaka n'umwete byo kumusabira iri sengesho rya bitorero rirazamuka abamedi n'abapuresi baribonye baribwiriza ririnjira riratumbagira rigera ku ijuru rirakomanga munyeganyaza umubwire ngo natwe tugiye gukoma
rukomanga babari rukomanga ugijuru nukomange kuri wanko nukomange kuri mukuru wawe komanga ku ijuru papa komanga ku ijuru mama ayayayayayaya uwo mwanya ijuru rihita rikora inama koka ryo gutabara Petero nsoreje kuraka mbabaze marayika aje gutabara Petero hari ibati yaciyemo mwasomye hari idirishya yanyuzemo mwaba mwarasomye ongera umumbwire ngo tuza marayika niwe uzi inzira agiye kunyura amaje kugutabara ngo arinjira ahita akoma Petero mu mbavu aramubwira ngo Petero byuka n'ingoga reka niyutishe dusenge bwatwiranye aramubwira ngo byuka n'ingoga ukwete inkweto zawe utere umwitero Petero irambwira ngo uwo mwanya marayika asohokana Petero reka dusenge gutya mbabari mbibwira abantu nka batanu ubambwirire ngo muri uku kwezi kutararangira uko dutangiye mugeganyeze umubwire ngo Imana igusohokane mbabari rubimubwire ngo Imana nigusohokane Imana nigusohokane nigusohokane mama zamuka dusenge zamuka dusenge zamuka dusenge mu izina rya Yesu haguruka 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 dusenge haguruka dusenge amajwi natuze amajwi yose natuze amajwi yose natuze amajwi yose natuze nimunyumve navuze ngo muhaguruke amajwi yose natuze umva kano tujye gusengeramo no ngo yabaje inkuge inkuge amaje kuyibaza ngo ashinguye akarenge atashye arimo kubaza babandi mbarize umuntu mwejyanye mumbarize ngo babandi nawe urabafite abo yingingaga ngo bamufashe kubaza haleluya abo yingingaga ngo bamufashe kubaza bamucunga ku karenge ashinguye atashye ngo baragenda bicara muri ya nkuge yabazaga bayinyamo mbarize umuntu mwejyanye mumbarize ngo nawe yawe bayineyemo ndashaka ko dusenga turimo ndimo ndaberekere icyerekezo cyo gusenga ku munsi wa kabiri ngo asubirayo asanga bayineye ngo arihangana aramaza ku munsi wa gatatu ngo asubireyo abwira Imana arayimbwira ati kubaza njyenyine ntacyo byari birwanye ariko si by'aya mabyi ibyo Imana ihita imbwira nawe iramubwira ngo ni wa mwana wanjye ndi Imana nje gushyiraho iherezo hari abantu nka batatu bumva igiye gushyiraho iherezo ngo batere haleluya mushumbi igiye gushyiraho iherezo dusenge gutya ku munsi wa kane basubiyeyo uwa mbere ngo yicaremo ihita imuteza ikibyimba uwa kabiri agiyemo imuteza ikibyimba hari abantu Imana igiye guteza ibibyimba kugira ngo wowe utabarwa Final saa yo gukora igeze isaha yo gukora igeze banarwaye imibyimba bajyagayo uwa mbere ngo yicaye bakora muri ya mabyi uko ahagurutse ngo akoza kuri cya kibyimba ikibyimba gihita gikira uko bahamagaranye bajya kuyinyamo banahamagarana babwirana ko umuti wabonetse umuti wari wabonetse ni uwuhe ni amabyi yabo buretse mbabarira ndakwinginze hanurira abantu nka batanu ubabwire ngo abantu bayaneye nibo bagiye kuyaheha nibambwirire abantu bayaneye nibo bagiye kuyaheha dusenge abayaneye bayahehe nibo bayaneye nibaze bajyane ibyabo mu izina rya Yesu dusenge mu izina rya Yesu